bakunzi b'ijwi ry'Amerika ndabasuhuje aho muri hose ni ikiganiro muri isanga uyu munsi kuri mikoro hano i Washington muri kumwe nanjye Etienne Karekezi. Kuba twumvira kuri radio zanyu telefone zigendanwa cyangwa se mudasobwa mwese mbahaye ikaze. Turacyari kumwe mu biganiro ku mateka yaranze u Rwanda n'Abanyarwanda. Kubakurikiye ibiganiro bigitangira mwagiye mwumva abantu batandukanye batubwira ibyo babayemo, ibyo babonye, ibyo abo bantu bumvise bagiye batubwira ahantu hatandukanye. Abenshi muri mwe mwari mwumvise bwa mbere mu buzima bwanyu. Uretse umurwa mukuru w'u Rwanda Kigali, twumvise cyane, twavuze cyane ku mujyi wa Ruhengeri. Ni umujyi warimo gereza idasanzwe ndetse n'urukiko rwaburanishije abahoze ari abanyapolitiki baje kuzimira bishwe mu buryo bukiri amayobera. Mu biganiro byashize twatera ijisho ahitwa Nyamagumba, ni hafi y'iyo gereza ya Ruhengeri. Abagiye icyo gihe mu biganiro byacu bumvise ayo batubwiye. Uyu munsi turajya ahandi hantu hazwi mu mateka y'u Rwanda. Havuzwe kuba harajugunywe bamwe mu banyapolitiki bishwe aho nahitwa mu Rwabayanga, ni mu karere ka Bugesera hafi y'umupaka n'u Burundi. Uyu munsi kandi turabavungurira ku bijyanye n'urukiko rwaburanishije Major Theoneste Lizinde na bagenzi be. Ibyo bashinjwaga mwagiye mubikurikira mu biganiro byashize, ariko ni bike. Uyu munsi murumva n'ibindi ndetse n'urwo rukiko. Nongeremo ijambo mugenzi wacu Veniste Nshimiyimana atugezeho ikiganiro nyirizina. Veniste, mikro ni yawe. Urakoze cyane Etienne Karekezi. Mu kiganiro cy'umunsi turagaruka ku rubanza rwaburanishijwe abakekwaga kuba baragize uruhare mu iyicwa ry'abanyapolitiki bafashwe nyuma ya kudeta muri 73 yavanyeho ubutegetsi bwa Repubulika ya mbere y'u Rwanda ya Perezida Grigori Kayibanda bugasimburwa n'ubwa Juvenal Habyarimana. Abakekwaga mu ikubitiro bari 12, ku isonga hari Major Theoneste Lizinde wari umuyobozi w'ibiro bikuru bishinzwe iperereza. Urubanza rwatangiye ku itariki 29 Kamena umwaka w'1985 rubera mu rukiko rwa mbere rw'iremezo rwa Ruhengeri, ubu ni muri Musanze. Ndifuza ko byumvikana neza. Major Theoneste Lizinde yaburanishijwe inshuro ebyiri. Iya mbere yaregwaga kuba yarashatse guhungabanya umutekano w'igihugu, kuba yarashatse guhirika ubutegetsi bwa Perezida Juvenal Habyarimana. Urwo rubanza rwatangiye ku itariki ya 17 Nzeri umwaka w'1981, rurangira ku ya 24 Ugushyingo umwaka w'1982, nyuma y'amezi 3 n'iminsi 7. We na bagenzi be baburanishijwe n'urukiko rurengera ubusugire bw'igihugu ku dosi Hotel de l'Etat rwashyizweho mu mwaka w'1975, nyuma ya kudeta, rukaba ari narwo rwaburanishije Perezida Grigori Kayibanda. Perezida w'urukiko yari Simon Ntahomvukiye. Abacamanza bari Major Stanislas Mayuya na Commandant Innocent Rwanyagasore. Ababuranaga uko ari 22 basabiwe igihano cyo kwicwa, ariko Theoneste Lizinde na Alphonse Marie Kagenza nibo bagihawe, abandi bahanishwa gufungwa. Washington, ijwi ry'Amerika. Uru rubanza rukimara kurangira nibwo umuryango mpuzamahanga uharanira uburenganzira bwa kiremwamuntu wa Amnesty International wahagurutse usaba Leta y'u Rwanda ko abakatiwe urwo gupfa bakwemererwa kujurira. Mu bushakashatsi Ijwi rya Amerika yakoze yifashishije ibyegeranyo binyuranye by'uwo muryango, yasanze mu mwaka w'1981 Amnesty International yarabonye amakuru uko hari
basirikare bafashwe mu kwezi kwa gatatu umwaka w'1974 nine bagacibwa urubanza mu kwa gatandatu muri 74 nine baregwaga kuba barashatse kwica General Major Juvenal Habyarimana igihe yari ministre w'ingabo mbere ya coup d'état. Amnesty ivuga ko urubanza rw'abo basirikare rutigeze rushyirwa hagaragara kubafungiwe mu rutumva ingoma muri gereza ya Ruhengeri uko bagera kuri 30 baguye muri iyo gereza ya Ruhengeri kandi ko kugeza mu mwaka w'1981 imiryango yabo yari itaramenya irengero ryabo. Nibutse ko nyuma ya coup d'état muri 73 hafashwe abasivile n'abasirikare mu cyegeranyo cyayo cy'umwaka w'1986. Amnesty International ivuga ko nubwo abamenyekanye ko bishwe ari 56 umubare w'ababuriwe irengero ugera ku 100 kandi ko ababigizemo uruhare barenga abahamijwe icyaha n'urukiko rwateranye mu kwezi kwa gatandatu umwaka w'1985. Kuva ibi biganiro byatangira nababwiye ku ipfundo ry'ikibazo cy'abaguye muri gereza ya Ruhengeri bari abayobozi batandukanye bo muri Repubulika ya mbere ikiri mu rubanza rw'abarizwe kuba barabishe. Mu kiganiro cy'uyu munsi ndifuza kureba uko urwo rukiko rwashyizweho nibanda cyane ku bari barugize. Umwe yari umudakirografe yitwaga Doromozi Simas, ndabyibuka cyane kubera ko yari umudakirografe kandi yari ageze kujya muri rofese. Murumva umushinjacyaha mukuru muri urwo rubanza umwe mu bahamijwe icyaha Stanislas Biserukana we ni umutumire wacu yari umuntu washaka gukora ibintu bye tujwe ara perfection ngo chef amuboneza buri gihe. Turanyarukira kandi rumubu rw'abayanga aho bamwe bifuza ko hazashyirwa urwibutso rw'inzira karengane zahajugunywe. Twe twari dutuye ariko abandi bari barahandi ntibamenyaga kuko iyo barohaga icyo gihe inka zarahageraga zirisha ugasanga zasaze kubera umuntu inka zigasara inka zikabira bati baraye bashema abantu. Muri isanga ni ikiganiro cy'ijwi rya Amerika kibanda ku bibazo binyuranye byo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Nk'uko nabibabwiraga mu kanya Major Tony Sirizinde na bagenzi be bamaze guhamwa n'icyaha cyo gushaka guhungabanya umutekano w'igihugu, umuryango wita ku burenganzira bwa muntu Amnesty International yasabiye Tony Sirizinde na Alphonse Marie Kagenza ko bahabwa ububasha bwo kujurira ntibicwe. Ariko ibyo ntibyaba, turi mu mwaka w'1981 numwe mu mpera z'umwaka. Nyuma y'imyaka ine Tony Sirizinde agaruka mu rukiko mu rwambere rw'iremezo rwa Ruhengeri aregwa kwica abanyapolitiki ba Repubulika ya mbere. Urubanza rwatangiye ku itariki ya 29 Kamena umwaka w'1985. Harigwa abantu 12 abacamanza bari bantu ki mbere y'urubanza, baturutse he, bashyizweho bate, bafite ubuhe bushobozi n'ubunararibonye. Ngibyo ibibazo nshaka gusubiza nifashishije umuntu wabikurikiraniraga hafi uvuga ibyo yabonye azi. Ni Madame Aurea Mukangabo mu mwaka w'1984 yarashinzwe abakozi inkiko na pariki muri Minisiteri y'Ubutabera, ubakora akazi ko kunga abantu mu Bubiligi akaba n'umwunganizi mu mategeko mu Rwanda. Ikazi ku ijwi ry'Amerika. Murakoze cyane Bwana Jean-Ministre Nshimiyimana kunumira muri iki kiganiro. Nk'uko nabivugaga mu kanya, rurya rukiko rwaburanishije Rizinde na bagenzi be rushyirwaho umwari muhari, abantu bari bagize urwo rukiko baturutse he? Nagiraga ngo bakosore gato kuko twebwe twakinaga nk'abakozi b'inkiko na parike, haba abacamanza haba n'abakozi bandi, ariko ntabwo nashoboraga kumenya ko bashyiriweho kugira ngo bazaburanishe urukiko muri urwo rukiko rwarizinde na bagenzi. Gusa nyuma nyine niko byagenze, nibo baruburanishije. Mubashyiraho se mwabashyizeho baturutse mu zihe minisiteri? Bari bavuye se muri Minisiteri y'Ubutabera? Bose barabacamanza bari bantu ki?
abacamanza baburanishije ruri ya rubanza perezida w'urwo rukiko icyo gihe yari visi perezida w'urukiko rwa mbere rw'iremezo rwo ku Kabaya nyuma ahabwa intera yindi aba perezida w'urukiko ashyirwa mu rukiko rwa mbere rw'iremezo rwitwaga rwa Ruhengeri ari narwo rwaburanishije nyine urwo rubanza abandi bacamanza umwe yari umudaktilografe yitwaga Doromo Dismasi ndabyibuka cyane kubera ko yari umudaktilografe kandi yari ageze kujya muri retrete hanyuma undi buretse gato umushyira umudaktilografe mu mugira umujuje mu mushyira mu rukiko nka ruriya ubwo bisobanura iki ntabwo njyewe nabasha kubisobanura kuko njyewe ntabwo nasobanukiwe impamvu twamushyize mu bacamanza kandi amategeko ntiyabyemeraga ubundi muri 1982 igihe habaga ivugururwa rya sitati y'abacamanza abari basanzwemo bagizwe abacamanza hari uburyo ndetse itegeko ryabiteganyaga ariko nyuma yaho ubundi nta muntu wabaga adafite nibura amashuri ya imanite ibyo twita rezi imanite amashuri atandatu yisumbuye cyangwa arindwi washoboraga kwinjira mu bucamanza ntawe rero ntabwo yari abyujuje ntabwo yashoboraga kuba umucamanza ni nde wamutoranije yatoranijwe minisitiri niwe wavuze ati amazina n'aya hari poromosiyo zagomba gukorwa inama nkuru y'ubucamanza twagomba gutegura ubwo nyine n'abo ngabo nawe yajemo ariko ikidasobanutse ni nko gufata umuntu ukanyamigezi ukamuzamura mu ntera ukamuha gutwara gari ya moshi ndumvise nta ari byo yego ariko sinabisubiza ntabwo nazisubiza kuko nk'inama nkuru y'ubucamanza abari bayigize bari benshi ntabwo bigeze bavuga bati sunguya jate ntabwo babyibajije reka dukomeze utubwira abari bagize urwo rukiko mukanya bavuze perezida wari rugize ntiwamuhaye izina nahoze nshakisha yaba ari uwitwa Bareberaho Aloyizi ndumva ari we niwe wagizwe perezida w'urukiko rwa mbere rw'iremezo rwa Ruhengeri ndumva undi wa gatatu ashobora kuba ari yitwa Bitagahe hashize imyaka myinshi reka umuntu aranibagirwa birumvikana Karoli kandi urwo rubanza sinzi ufite ngo menye koko niba ari we ariko ari we yewe yari perezida w'urukiko rwa kanto hanyuma aba ari we bajyana mu rw'iremezo hanyuma ubwo undi wagiyeyo nyuma y'uko abacamanza babanze kubasinyira ni umugrefiye grefiye aba ari ngombwa mu manza zose uwo grefiye ari nde ntabwo hakoze grefiye abagrefiye bari basanzwe mu Ruhengeri ahubwo hari umuntu wakoraga muri serivisi de renseignement wari maneko niwe wavuye muri sitati yarasanganywe y'umukozi wa administration centrale mumbabariye ko mvuga mu gifaransa ariko nta yindi terme ndi kubona noneho aza ubundi abakozi ba administration centrale bagengwa na minisiteri y'abakozi ba leta ariko kubuhera muri 1982 minisitiri w'ubutabera yari afite uburenganzira bwo gushyiraho abakozi b'inkiko na parike batari abacamanza kugera ku rwego rugera kuri diregiteri ku buryo rero niko byagenze uwo nguwo ava mu bakozi ba leta aza mu bakozi b'inkiko wa parike noneho rero minisitiri w'ubutabera amugira grefiye en chef de cour d'appel amuha amujyana mu rukiko arakorera ku igrade iri hasi amujyana muri mu rukiko rwa mbere rw'iremezo rwa Ruhengeri aha ngaha ariko naho ndagira ngo humvikane yenda urampunda sinoga ndongera nkubaze umugrefiye ukora mu uri maneko avuye mu mwanya we ajya mu mwanya wo hasi aza mu bucamanza agirwa grefiye ku rubanza rukomeye nka ruriya ibyo bintu byo birasanzwe oya nyine ntabwo ari ikintu gisanzwe niyo mpamvu ntibyibuka kubera ko ntabwo bisanzwe grefiye
abari greffier wa kizwe cyangwa abikoze hazina n'akabitse akari ariko icyo gihe ni byari bidasanzwe ntabwo byari bihe bisanzwe kubera ko ministre mugema nakimara kuba ministre w'ubutabera we mu nshingano yari afite hari ugutuma ruriya rubanza rubaho ibyo yakoze abikora akurikije yenda amabwiriza yari yahawe ariko njyewe ntacyo nabivugaho niba byari byiza cyangwa niba byari bibi ubwo nibyo ubwo buryo we yari yabonye mu bantu bose umbwiye haraburamo umwe ntabona kugira ngo urukiko rube rwuzuye ndaburamo umushinjacyaha mukuru icyo gihe nabwo nyine umushinjacyaha procureur wari uhasanzwe ntabwo ari we wafashe urubanza ahubwo hagiye n'undi mushinjacyaha witwa Bushishi ndabyibuka ko yahawe imitasiyo akava aho yari ari ndakeka ari igihungo hanyuma akaburana n'uwari uhari akajya mu Ruhengeri uriya mukangabo ndagushimye cyane ku bw'aka kanya wahaye ijwi ry'Amerika ugasobanurira abatwumva uko abari bagize ruya rubanza rwaburanishije rizinde na bagenzi be aho baturutse icyo bari bashoboye gukora n'ubutumwa bahawe kurangiza urakoze cyane murakoze cyane namwe mugire umunsi mwiza namwe mwumvise abari bagize urukiko rwaburanishije majoritaire de Serizinde na bagenzi be 12 bareberaho Aloyse wari president la Ladislas Nyirarwinshi greffier umwanditsi na bitabgahe Charles Juji umucamanza mbibutse amazina yababuranaga Sembagare Théodomire Stanislas Biseruka Butsitsi Alphonse Bilizande Andrea Karahani Pierre Désiré Sebahunde Jean Maurice ntibande ba Joachim Ndege Alphonse Nkudabagenzi Paul Sechugu Mpano Mushingo Désiré na Rimenyu Fite Philippe umushinjacyaha mukuru yari Mathias Bushishi kugira ngo tubahe amakuru y'umwimerere twaramushatse turamubona atuye mu gihugu cy'Ububiligi nabo tumuhaye ikaze ku ijwi ry'Amerika urakoze cyane nagutumiye kubera yuko wari umushinjacyaha mukuru igihe urubanza rwarizinde rwaberaga mu Ruhengeri nagira ngo mbere yuko dutangira washyizwe muri urwo rukiko ryari byagenze gute ibintu bisanzwe yuko umushinjacyaha yimurwa gahabwa dosiye ikomeye nk'iriya mu gihe gitoya igihe baguhaye wasanze gihagije ngombwa nyine wihuranisha rirangiye
kibazo nagombaga kuyiburanisha nkuko naburanisha izindi zose nateguye nakoreye nyete no kuvuga ko umushinja cyaha habubwo agenda ni dosiye atarayisomye agakurikira mu bubanza uko baburanisha ariko fende fe kuko aba afite uyu myanzuro yateguwe arangiza akayisoma dosiye barayimpaye njya guhagararira ubushinja cyaha arangije turangije barayitwara ku buryo nta ni kopi yasigaye wenda muri parike ngo mbe naricaye ngisome nitonze ngira icyo nsigara nareka bahise bayitwara ku buryo nyine nta kintu nibuka bahise bayitwara bande bayijyanye he yabigumanye iwe mu biro bye yabyohereje I Kigali byagiye he ntabwo nabimenya kuko umva procureur general ntabwo yashobora kumbwira ngo ndayijyane ahangaha igihe narangije ndayimusubiza kuko niwe wari warayinisiye aba yayijyanye niba iri muri karasomba general iyo muri parike general nyine simbizi iyo se arahandi yayijyanye se ibyo ntabwo ushobora kubimenya hari ikintu wagombye kuba wibuka uko Lizinde yaburanye tubwire Lizinde aburana yemeye iki yahakanye iki Lizinde ibintu bamubazaga yavugaga ko nta byo ari busubize batazanye perezida Habyarimana wahagararana kandi perezida Habyarimana ntabwo yari muri dosiye ntabwo yari telefoni yabwe n'abandi ubwo rero nta kuntu bajyaga kumuhamagara atararizwe bakamubwira rero perezida w'urukiko akamubwira ati ntabwo duhamagara Habyarimana ntabwo aregwa muri iyi dosiye nawe akababwira ati nimutamuhamagara nanjye ntacyo nirirwa mvuga ati kuko byose niwe bireba basi icyo gihe mwabigenzaga mute mwarakomezaga mwarahagarikaga mugahamagara I Kigali muti tubigenze gute byagendaga gute ega ni urukiko ruba rubishinzwe ntabwo minisitiri w'ipubulike umushinjacyaha ibyo ntabijyamo kuko ababurana ababuranira urukiko umushinjacyaha aba ategereje kudahabwa ijambo akagira icyo avuga kitagira icyo asobanura ntabwo rero kuvuga ngo urubanza rurahagarara cyangwa rurakomeza byategekwaga na perezida w'urukiko bagira kongera ukamubwira bati niwaba udashaka gusobanurira iyo ngingo ubwo turakomeza tujye ku zindi niba nyuma perezida yarahamagaraga wenda akagira ibyo asobanuza byo ntabwo ushobora kubimenya uvuze ibyo kuba utarakoza nketi kuri iyo dosiye ariko iyo ndebye abantu batoranirijwe kuza kujya mu rukiko biragaragara ko benshi muri mwe mwari mwaturutse hirya no hino kandi mutaziranye ni ibintu byari bisanzwe ko hashyirwaho inkiko zigizwe n'abantu bataziranye mu gihe nka kiriya hari n'izindi imitasiyo sijye wari wayibonye genyine ngezeyo hari amadosiye yahasanzwe natangiye kuyaburanisha hazamo iyo ngiyo nayo bambwira guhagarika ayandi nkabanza nkasoma iyo ngiyo kugira ngo kuko ngo yihutirwaga nubwo bayandi ndahagarika nsoma iyo ngiyo ariko wumva igihe nari mfite ni gito ntabwo nashoboraga no kurotona amazina yari arimo ngo ubungubu niwe yambwira ngo nibukiye umuntu uko byari bimeze ntabwo rwose nshobora kubyibuka ubwo iyo umuntu ashubije amaso inyuma wenda nk'ubwo ngubwo ubivuga ukumva ko abandi abo bacamanza bari bagize urukiko nabo bari bahaje vuba wenda ubwo birumvikana yuko izo mitasiyo wenda bazikoze bashaka gushaka abacamanza bashyashya barusamo ariko ntabwo umuntu yashoboraga kubimenya kuko ntabwo bagusobanurira iyo baguhaye imitasiyo ntibagusobanurira ngo dore mpamvu bayiguhaye iyo ushubije amaso inyuma ukareba uko ruriya rubanza rwaburanishijwe
ukareba ibyemezo byarufatiwemo waruhari nk'umushinjacyaha mukuru usanga warakoze akazi kawe uko wagombaga kugakora usanga ibyavuyemo biguhesha ishema bibereye igihe n'igihugu cyaburanishaga abo bantu Gana Bushishe Matias ndagushimiye cyane ku bwa kakanya wahaye ijwi rya Amerika. Yego nanjye ndabashimiye. Murakoze. Nawe turagutumiye. Kuri iki ijwi rya Amerika huri hose, haba kuri radio, kuri telefone no kuri mudasobwa. Nkuko byanditswe n'ikinyamakuru cya Leta y'u Rwanda imvaho numero 591 yo ku itariki ya 8 kugeza ku ya 14 Nyakanga 85 yandukuye uko urubanza rwagenje abiriguye aribo Lizinde Biseruka Cyarahani na Sembagare bavuze ko amategeko yo kwica abanyapolitiki bayahawe na Etat major biri ku rupapuro rwa gatandatu imvaho ikavuga ko imyiregurire yabo ishingiye ku mafaranga ya prime agahimbaza musiki ngo Etat major yaba yarahaye abantu bishe imfungwa iki kibazo twakibaje Colonel Laurence Rubuga mu biganiro byatambutse ibisobanuro yatanze mwarabyumvise muri make yabwiye ijwi rya Amerika ko amafaranga yatanzwe yarayo kugurira ibiryo bishyushya abasirikare bajyanaga imfungwa ngwa aho zagombaga guhatirwa ibibazo interrogatoire mu kiganiro cy'ubushize icyo kibazo nakibaje Colonel Stanislas Biseruka igisubizo cye mwaracyumvise nabijeje ko ikiganiro nawe gikomeza uyu munsi dore ikibazo cya mbere namubajije iyo wumvise ibyo Serubuga avuga yavuze kenshi hano ku ijwi rya Amerika akavuga ati biriya bintu ni Habyarimana wari ubizi ni Lizinde wari ubizi ni Kavaruganda wari ubizi abo bantu bose bari bashobora kumenya we ntabimenye aka Serubuga bishoboka bite ndumvaje ebe chef d'état major kuva Habyarimana yafata yaba president kugeza ejo bundi ngo abakwa aba pension ejo bundi ariko aba president ngote donc uraba iriya arume umuziko ani fatwa ari fitwe antete n'abafite n'abantu babiri evitwe na Serubuga na Habyarimana kandi urufitiraro mafye n'ose yashobora kuvuga ko atabizi ko bishoboka bite umva byo bishoboka bite nta kuntu abasirikare bari kufata abanyururu ngo babajyane ku Gisenyi abandi basirikare bavane ku Gisenyi babazane mu Ruhengeri chef d'état major atabize kandi basirikare bavuye muri circonscription imwe bajya mu yindi tona ya kantu kamwe ugomba kumenya abantu bafite network iteye ubwoba nakubwiye ko hariya abategeka bajyaga barwanyira inda hariya mu Teta Goshi ntabizi mu gitondo nka saa tatu saa yine mu matelegrame kabiraje ngo irenda da prendre ko habaye insida iyi ngo ataraporo ekiri ngo bishobotse pa meme contact bishobotse bite ntabona nari mpari avuga ni sefu kimura prode yuje ferancete z'abasubiza kandi kuko niko byagendaga uriya Dr. Hakizimana Cipriani wajyaga muri gereza akajya kwemeza ko abantu bapfuye waramwumvise ubigize umenya amakuru ye uwo muntu uramuzi icyo makuru ngiyumva ndimwe muri kubimbwira urukumva icyakora icyo ndi gusa tuto debi hari uriya akigene ndemvumbwira ko ngiyumvira ni temwanyaje batahagaze kuko ibindi bya deration mwa ivire ba je n'aime pas ndo nahagaze ho ni buhereje docteur kinyene azi arebe le président politique araba araza ndamuherekeza arareba un par un arabaza uko ameze n'iki tusa agenda kwa dipoti arangije arataha ku mugoroba ibyo ndikubwira ko nabihagaze kuko nabyibone yewe mujya muri prison niba wibuka neza abo bantu
yabonye akingeneye nkabo wibukamo wavuga uti yabonye nzanana yabonye munyaneza yabonye bizimana yabonye kalisa abo wibuka niyo baba babiri cyangwa bato waruyobaraga Ruhengeri mu gihe Lizinde yategekaga ibiro bikuru bya Rasenyoma ari major Lizinde nkuko tumuzi Lizinde mwarafunganywe mwarabanye Lizinde mwagize imana inkotanyi zibavana muri gereza muri kumwe mujyana mu nkotanyi muratahana mu gihugu Lizinde uramuzi Lizinde ibintu bamuvugaho nibyo baramubeshyera niki yakubwiye chef yamubwiraga ibyo agomba gukora akabikora ndakubwira ko sans souci était le meilleur exécutant possible dans son chef urukumba kandi ko niko byagenze yatabyatageze bijyana nabwo ariko za mariya myaka mira service yayimaze uwitwa Alphonse Butitsi yari umusuzo officier Lizinde amwandika avuga yuko ari mu bantu babe exécutant bagenda bica abantu Lizinde mu nyandiko mpamya ko ariye kuko nayihawe n'uyu yayishigiye avuga ko wowe biseruka havuga intore rwangirahe na nzabarirwa mwese mwara abasirikare mufite piti rya komanda mwahawe amabwiriza yo kwica imfungwa zari ku Gisenyi no mu Ruhengeri ibi ngibi Lizinde n'ubyandika donc aba bose ntago bazi rwangirahe ni wawe ndi wagusimbuye amfete wa mu gihe utari uhari komanda rwangirahe ni wawe ndavuye muri leta major aje kugusimbura baragiye muri Aziya hanyuma havuga intore we yabaga ku Gisenyi urumva rwangirahe ni we afite wari
yakoraga muri mitamere ta major ngewe quand on m'a dit que je devais accompagner le ministre des Affaires étrangères j'ai dit uko initegiye kwishigira mo na joie et alors ni kona bana bari bari genuza bari bari président du ta major abari wifigira unitaire kandi ugarutse uvuye muri Aziya usanga abanyapolitiki barapfuye bo yambwiye gusanya inkuru zambwiye gusanya Bizimana yambwiye ko Bizimana était parti était décédé yo yambwiye nawe abandi bose bari bagihari personnellement donc navuga we yambwiye personnellement niwe yambwiye Colonel Biseruka uyu munsi nk'ubu ngubu uwaguhagarika imbere yabari yabana bimpfubye babari abanyapolitiki ndetse nabari yaba bagore babo bakakubwira bati gira ijambo babwira nk'umuntu wari uri mu Ruhengeri mu gihe bari bahafungiye wababwira irihe jambo kintu mubwira kae nawe kitagufasha mu buzima bwawe ikintu kimwe ikintu Yesu yasize aturaje mu rukundo tetumva rero uburiho ntangi pararaje ubu no ntangi kumva uburemere bw'iryo jambo afite ibyo byose ubona turimo twivurwa utamwo ndibi ni ikibaho manko y'urukundo nta kindi urumva nabwo ni mujyageze kugira urukundo kandi muzaroroge nawe muzabyara bose kuko sanza mu nta kintu isi ni umwanda nicyo nkubwiye na kindi Colonel Biseruka ndagushimiye cyane Washington ijwi rya Amerika mu rubanza rwabereye mu rukiko rwa mbere rw'iremezo rwa Ruhengeri urukiko rwemeje ko abisha abanyapolitiki bakoze uko bashoboye bagahisha abategetsi uko babishe ndongera nifashishe ikinyamakuru imvaho nimero 591 urupapuro rwa gatandatu aho ivuga iti umugaba w'ingabo wungirije ndamuhi izina ni Colonel Laurent Serubuga kuko icyo gihe imvaho ntiyarivuze ntiyigeze amenya uko abo bantu bishwe iti Lieutenant Habyarimana nta mfungwa yigeze avana ku Gisenyi ngo ajye kuziroha mu Rwabayanga hano ku ijwi rya Amerika mwumvise ko Colonel Laurent Serubuga yabonanye na Lieutenant Habyarimana mbere y'uko yicira abantu mu Rwabayanga nk'uko byasobanuwe ariko nanone radio ijwi rya Amerika ntiyabahamiriza ukuri kwabyo mwaramwumvise Serubuga avuga uko yatangajwe nuko Lieutenant Habyarimana yoherejwe kwiga mu Bubiligi amaze kwica abo banyapolitiki ibyo nibyabaye kuva icyo gihe Rwabayanga yongeye kwinjira mu mateka mabi yahekuye u Rwanda nyuma y'ibyayivugwagaho mu nsigamigani indahiro ndetse n'umuco nyarwanda mu buryo budahishema ikiremwa muntu budaheshishema umunyarwanda Rwabayanga kaguhe mu bigogwe irimbi rya Gisenyi na Nyamagumba havuzwe ko ariho hashyinguwe abahoje ari abanyapolitiki ba Repubulika ya mbere mu biganiro byacu byashize ijwi rya Amerika yasuye Nyamagumba tubabwira uko iteye n'ishusho abahagiye bakuyeyo nyuma ya Nyamagumba radio ijwi rya Amerika yifuje ko mwafatanya urugendo rwo guterera ijisho mu Rwabayanga nanone mu ndorerwamo yarwo nta mashusho tubereka ntituri television twoherejeyo mugenzi wacu Eric Bagirubusa ukorera mu Rwanda Eric ndagushimiye cyane wowe Venuste Nshimiyimana kuri uyu mwanya mu kiganiro muri Isanga ntabatindiye rero nkuko arumaze kwibwira kuri iki kiganiro muri Isanga ku ijwi rya Amerika koko nagiye ku rwobo Rwabayanga ruvugwa amateka maremare nkigera ahitwiramira mu karere ka Bugesera nahise nurira ipikipiki njyana ku rwobo Rwabayanga rwakunze kugarukwa cyane ku mateka twerekeje hafi ku mupaka wa Gasenyi Nembo uhuza u Rwanda na Burundi nkuva twinjiye ku Rwabayanga hari bifatango myinshi akaba ari akarari k'inkuru k'imodoka nako k'inka zicamo zigiye kwinywera amazi hari nta modoka zijyayo nta modoka zijyayo
kurwobo rw'abayanga nahanga ariko buriya rwarasizije kubera intuzi ubundi ni hari hari cyane ntabwo abana bakaga koga abana ko muri koga mu mazi mabisi nagari mabi bivuze ngo rero ni inka ziza kuhanyera ndabibona ntuzije kuhanyera ubu hano ugiye mu gutya harimo harimo intuzi indaki indani isa nkigera hano gusa ahantu hameze nk'indaki hameze nk'indaki noneho hariya buriya uriya mwana ahagaze ku mukingo ariko imbere yaho buriya harimo intuzi ikintu kimeze nk'isikariye cy'icyobo n'amakimana hasi muri kugera yose hagaraturire aha wacubira aha ni harehare wagezemo hasi uri hasi hameze gute uri kumva hasi hameze gute harimo ibitaka n'ibyatsi nyuma yo gusobanurirwa amateka make kuri uru rugobo rw'abayanga byabaye ngombwa ko menya niba aba bana barwijambaguzamo hari icyo baruziho umwana aha ngaha ngo bahita ngo wowe ufite imyaka ingahe cumi n'ine wamenya gute ko ari rw'abayanga numvaga ababyeyi bo mu rwanda rwa hambere aribo babitubwiraga none se hari amateka mwigeze muhamenya hano ayahe nk'uko bafataga abakobwa bakabaroha mu rwobo rw'abayanga batwaye inda z'ibinyendaro wabibwiwe nande n'ababyeyi bacu uretse ibyo nta kindi wigeze uhamenya nta bindi nigeze mpamenya no muri jenoside ngo bagendaga bafata abantu ngo bakabarohamo yavamo bakamutema ninde wabikubwiye byo n'ababyeyi bacu none si iyo muza kogeramo ntabwo wamuba mufite iyo uri wenyine ugira ubwoba ariko uri kumwe n'abandi ntabwo bumva nk'ubwoba wagira bwashingira ku cyo ubaye uri wenyine nk'inya nk'abazimu nk'abadayimoni wenda nk'abantu bagiye baruhamo baterekeranye mwese muri iga se muzajya kwiga ryari se tuzagenda kuri makumyabiri n'eshatu kubera twiga muri segonderi mwese mwiga mu mashuri yisumbuye none se ndabona muri n'utubido n'utujerekani amazi ya hano murayavoma bigenda bite amazi yanywa cyangwa se tukayafurisha amazi kanywa abantu bakaza bakavoma bakajya kuyameshesha ariko ntabwo wayatekesha ntabwo muyatekesha kubera duhafite isura mbi nyine ku bantu bamenyera amazi urugobo rw'abayanga ruzwi mu mateka y'u Rwanda ko mu bihe byo hambere bahaciraga ababaga batatiriye igihango ndetse n'umuco nyarwanda by'umwihariko ku bagore bavuga ko bajyaga abakobwa batwaye inda zitwaga izindaro babacira muri uru rwobo na nyuma mu 1973 kuri kudeta yaranze u Rwanda muri repubulika ya kabiri havuzwe abanyapolitiki batawe muri uru rwobo uru rwobo rero ruherereye mu karere ka Bugesera mu murenge wa Gashora uvuye i Kigali ni nko mu birometero 556 ngeranije uko nagiye mbibona ku muhanda wa kaburimbo ndetse hegereye kaburimbo uharebye rero urabona ko ni urwobo rurimo amazi yanduye ndetse n'ibyatsi bigaragara ko bahashora inka ni urwobo ruri mu rutare niba rumanuka nkundikije uko bagiye bambwira abaturage baravuga ko rwasibamwe kuko ngo rwari urwobo rurerure ndetse n'abana baragenda bogamo mu bihe bitandukanye reka rero dukomeze dukurikirane ku bamenya amateka iyo kudeta yo mu 1973 twumve ko bagira icyo batubwira ku buryo kubona umuntu wuza aya mateka n'ibintu bigoye ariko tuza gukomeza kugerageza nk'uko twagiye tubyizeza abakurikira radio ijwi rya Amerika mu kiganiro muri Sanga mu buryo bugoranye twageze ku musaza Petero Serukungugu w'imyaka 95 n'umukecuru Steria Kankuyo nawe w'imyaka 80 kubera izabukuru bombi biyererwa mu rugo na cyane ko batakibona n'abantu bazi kuganira bya gipfura bagacishamo bagashyenga banyakiriye iwabo mu rugo mu murenge wa Rwerinemba muze muraho muraho neza muraho komera neza kuru iteka ryose muraho yego umeze ute se muzehe nibwo nahaga wa mwana
byagenze bite byagenze nawe ni zabukuru se muze ni byamwe byose kwari wa mwana urarwaye ariko cyane ni bukuru no guhuma n'uki ubu nabwo ubona ahabe ngo nubunda kuza ni nabwo uri kumenya byo birashoboka nitwa Eric ndu munyamakuru wa radio y'Ijwi rya Amerika bagira ubusa Eric bagira ubusa njye numva bavuga yego ariko sukonja kuvuga niko uyu ni umukecuru wawe nuko twadapfuye twarabumye twese muraho umukecuru ndiho ndaramutsa muze uraho yego yeza kuza uteka ryose yeza kuza uteka ryose uraho yego niko uyu bagira karame tampaye mu Rwanda abanye makuru bigira amajwi ameze nk'ayi mbarabara mbarabara gute nikwi mose mu manya makuru wacu yego ariko se kwatari uko numva uvuga ndi impunye nara mbavuga gute mbavuga nk'abana mbavuga nk'abasaza mbavuga gute uvuga ijwi riranguruye rigera kure nge nkavuga ntare ko ni igisere nkavuga ntuwa ku musore ko nuboniwe ahubwo icyanyobeye ijwi uvuga uri ka gitumba ibyo wabwiraga ku mupaka wa gasenye na bambe wa kanyaru we nuwo ibare jobundi buri ariko sho kugambura amakuru wa mugabo we ni gitangaza mu Rwanda no muri uko ijwi rimwe rutubunini ijwi riranda tubunini ibyo uvuga kuri radio njya mubwira ntu uwo mwana uvuga amakuru ni igisore gihamye ni igisore pe nkumva ijwi nyine riranihura ariko none ndabona uri umuntu n'umwana ahubwo reka sinzi uko bimeze ni ukuvuga ngo radiyo yacu murayumva turayumva radiyo y'Ijwi rya Amerika turayumva cyane nkunda no kuyicurangamo cyane nkigira amabuye ariko nayabuze biriya biganiro byatangiye kuri kudeta yo muri 73 nabyo ujya ubyumva ndabyumva cyane cyane n'aba bandi ba wa mugabo uvugira irondere mu Bwongereza ni ntuzo Venuste Nshimiyimana nina ukunda kubibaza amateka yo ndamwumva umusaza Serukungugu mbere kumubaza ku mateka zikurwa urwa rwabayanga nabanje kumubaza aho yaraherereye kuva mu mwaka w'1970 twarahitwa Mpira Mpira hari aho inka za Kagame ziba urwobo ruri ku mushoro w'uyu musozo uyu turiho wambuka gakombo gahita ujya ku rwobo kuri Duwane ntabwo mwagiye kuhasura ngo murebe ko hari hano cyane ko abantu bari babwiyemo se yego ntabwo twahasuye ariko kuvuga ko bajugunye mwa abantu byo twarabyumvaga ariko ntabwo twagiye kureba imirambo nuko bimeze ariko ubundi rusanga urwo ndaruzi ruko rumeze nuko rote ku icyo gihe baranaharindaga abasirikare bare bahakekeje ntawageragayo mwamenye gute ko haba harindaga abasirikare baraharindaga bariyeri ebyiri ku uturuka muri ngenda n'uturuka Nyamata ku buryo se mu rwo kuharinda bashoboraga gukumira bashoboraga kuba yashaka nta n'umwe wageragayo nta muntu wagombaga kugerayo nta n'umwe wageragayo ubu wowe ufite imyaka ingahe muze ya baba baba ikiyo ikiyo urakize yego nange niko meze ufite imyaka 95 uretse wenda kuba warahumye ariko uracyafite imbaraga reka nta mbaraga zutisohokera udakorera utagira ate mba muri iyi nzu sinsohoka sinyaganya singira abandi bari mba muri iyi nzu ubwo se ayo makuru mwayabwirwaga n'iki ko mutabaga mwemereye kugerayo amakuru twayabwirwaga n'ababa bahavuye hariho ababaga bahakora bakaza kare babivuga bakora ku rwobo rw'abayanga se bakora kuri Duwane bakora no ku rwobo nuko rwo bigeze kujya bakora bakajya bakoramo amacumu y'abantu batagamo ba kera cyane bageze kuyakora kwakora hakoreshwa n'umuzungu bagakuramo amacumu inkota ibintu byinshi by'ibyuma ariko byinshi abantu ariko ku gihe cya mbere kitari iki gihe nibwo babikuragamo urwo bose rwari rurerure ye baba we rwari rurerure cyane ntane cyagwagamo ngo kizazamuke yaba inzovu yaba imbogo icyagwagamo cyose cyaheragamo mu bujya kuzimu rwareshyaga rute rwageraga kure cyane nta muntu warebagamo wateragamo ikintu cyangwa ibuye
ntumvirwamo habaga hari miki habaga harimo amazi amazi habaga harimo amazi habaga mu amazi cyane nta nubwo rwakamaga baba warigeze kugerageza se kumushaka kujya yo wenda aho basirikare uvuga baharindaga bakagukumira yewe yego wa mwana twagiye ariko ntitwahagera mwagiye muri tsinda cyangwa mwari nk'abantu twari nk'abantu bageze kuri bana ariko tujya kureba turi abasore icyo gihe twari nari nkifite imbaraga ntarahuma twitwaje n'imiheto ngo turahiga ariko baratwirukana wumva gufite amatsiko yo kuhagera niwo kugira ngo tujye kureba iyo mirambo ntawe wamenye mu mazina ubaye hatawe ndakakuroga ndakabakashwi nta zina ntake ntabwo nakubwira ngo hagwe rugize bite bajugujemo kanako ya yesi nakubwira ngo bari bambaye imyenda isi cyane n'icyo ya naba nkubeshya ntabwo nabigeze bibyo amateka yo kuvuga ngo bajugunyaga abakobwa batwaye inda z'indaro mu rw'abayanga wowe wayamenye ute yewe namenye mbitekererezwa na ba mama baratubyiriye bati rero mukobwa nutirinda bazakujyana mu rw'abayanga igikomera wirinde batazajya kukuroha nicyo cyabiduteye rero umubyeyi iyo yakubwiraga ikintu rero waragitinyaga nyine ukagira ubwoba uti bazandoha mu rw'abayanga ugahora wirinda cyane ndetse wikomeye yeho cyane bikabije tubatazandoha tuvuye mu rugo rw'umusaza Serukungugu n'umukecuru Kankuyo twakomereje urugendo rwacu narwo rutoroshye ariko nanone abageze mu zabukuru bakagerageza kudufasha kumenya aho ababa baza amateka ya rw'abayanga baherereye mutera bambe mutera rwa rutaza arahari kimonyo cya mugenzi arahari kumukoma abantu nkubaza ndabazi kandi n'abamere bahari reka nze nyobora umuntu umba Jonathan ubu suri mu mudugudu reka nohereza umuntu ahagusange umuyobore agere kumukoma areba abantu baho bakera bahazi hari ibyo ashaka kubabaza ariko ndashaka abantu bari batuyengeruka cyane cyane begereye iriya shyamba nkaho umusaza Gasirebanya nawe ni umukuru mudugudu w'umuyoboro muri Rweru yavuganaga na mugenzi we mu murenge wa Ngeruka mu Bugesera kuri telefone amudusabira ubufasha urugendo rwacu twakomereje mu murenge wa Kamabuye tuwashaka umusaza Mina Dabu Nitegeka afite imyaka 75 y'amavuko yatuye muri Bugesera kuva mu 1971 avuye igikonko mu karere ka Gisagara mu majyepfo y'u Rwanda yabanje kumpa ishusho ya Bugesera y'icyo gihe harimo ishyamba diridiri ishyamba ry'urugenge ishyano buryo ibikoko bitinya abantu none abantu baza imbogo zigahunga abenshi basuhuka n'inka imbogo rero buryo itinya uwabo uri imbere y'inka ukazicengeramo imbogo ikagenda inka zigafuha imbogo zitinya inka byabuze imbwebwe zo zari nzi yayo y'impyisi Muzehe Aminadabu nubwo atageze neza neza kuri rw'abayanga ubwo hari harimo imirambo y'abanyapolitiki bo muri Repubulika ya mbere amateka yarwo hari cyayaziho haragiraga inka abana ndetse bakiri bato bajyaga bagatora amasaho yabo barushyemo amasaha ni imyenda babaruhagamo babahambiriye mu ntuze mu babahambaga gipfura babahambiraga mu mashitingi bakagenda bakaroha mu rwobo hari imirambo yigeze uhabona se imirambo hari ibiraga hari imirambo wayibona ute cyari ibiraga kuko urwobo rw'abayanga ni rurerure udushushanyirije hari hameze gute icyo gihe ukuntu hari hameze hari harinzwe hari harinzwe iyo baruhagamo hari agahanda kajyayo abasirikare babaga bakicayeho no ku rwobo bakicaraho kugira hatagira abashumba bajyamo batajyamo kureba igihe mwabaga mujyayo mwabaga muragiye byagendaga gute twabaga turagiye ubu hari abantu mwabaga muragiranye wibuka ngo naka yafashe isaha isa gutya wenda y'umweru cyangwa y'umukara reka bindi bashaje barashaje bashaje bamwe hari uwitwa Seke ukunze hakurya hariya yahikora isaha igitumbi bakishe bakirambika hejuru yarapfuye yarashaje benshi bagendaga bahakura ibintu wowe se hari umurambo wabo bari barahise ngo ni ibanga ry'igihugu n'ubukayinire narindi kwibaza uhaheruka ryari wowe mpaheruka ishyamba rigihari abashoramari batarahaza nibwo mpaheruka ugereranije hace nk'imyaka ingahe uhaheruka ibiri urasubirayo urahareba usanga n'urwobo rw'abayanga
hari nibitari nubu nubu nakujyana singuru nago byari byoroshye nubu nakujyana ntingaho kugoba hari no tubuye naho kabakangana gato urebe kwa imana hari yarufukuye naho kabuye kabakangana gato ntiwakeguraho kizire hari bitari dukikijwe nibitari ariko ntiwakuraho kabuye utinjugunye mu mazi ndore ntikomoka ntibibaho hajyari imana ajyaho ajyaho mbega ari nk'intambara uretse kwitagiye mu baturage ahubwo yikanye mu bayobozi yigire mu bayobozi nta muturage yakuye bafataga ikintu cy'igihinza nk'icyo kigize icyo no kubwa kayibanda bakajyana bagatayo ntawe bafungaga baruhaga hariya mwumvise se ngo bataye abo banyapolitiki mwebwe nk'abantu mwari muhaturiye mutuye hafi yaho mwabyumvise abanyapolitiki batayemo ntawakandagiraga cyakora wahengeraga abasirikare inka zihageze ukajya gutangira inka ariko abasirikare bahicaye bahari mwarabarebaga abasirikare mwarabarebaga baririnze n'inkoho bararindaga ku buryo se wenda nk'umuntu iyo banaharohaga bwo ntibahavaga barahakambikaga byatagira urujya kureba kurunguruka mu kureba nk'umushumba w'icyo gihe washoboraga kuba ugiye gutera inka ngo itajyayo ukumva harahumura hate haranukaga wahumvaga hameze haranukaga haranukaga amazi yose yari yarahindanye uretse ko haje gukama harongera rurongera rurazamuka ruruzura ariko haranuka hari uwo wumvise mu makuru wenda ukuri umwana hari uwo wumvise bigeze bica babaruhaga mu ibanga ry'igihugu ariyo barazanaga imodoka yuzuye bagapangura baruhamo bose barunze iyo none se kugira ngo muzamenye ko hariya mu Rwabayanga bahataye abanyapolitiki bo muri Repubulika ya mbere mwabimenye muti twabimenyaga twari dutuye ariko abandi bari barahandi ntibabimenyaga kuko iyo barohaga icyo gihe inka zarahageraga zirisha ugasanga zasaze kubera umunuko inka zigasara inka zikabira bati baraye bashyemo abantu tugahindura inka zikagaruka kibuga bugepfo n'abasirikare kandi ntibatumaga inka zihagera ntiwababona ntugira ubwoba cyangwa mwari mubamenyereye twari twarabamenyereye n'abana nk'aba baragendaga bagasanga aho bicari bakaguma bakaganira inka zigarisha bagasubirayo bati muzire ntimwegere hariya kugoba bahavaga bimaze gushwanguka bigiyemo hasi ubundi abapimu bakahava bakagenda wowe hariyo wigeze ubona iyo mirambo cyangwa wasanze yarashwangutse nko kubiri yari yarashwangutse baruhiyemo ntiwahakandagiraga wahageraga byarashwangutse naho ku musaza Serukungu wemeza ko akurikiranira hafi ibiganiro by'ijwi rya Amerika umunsi ku wundi ngo iyo yumvise iby'amateka ya coup d'etat y'1973 n'ibyakurikiye biramushegesha nsigarana ubwenge bwo bwatembereye bo kubona abantu bapfa bazira ubusa ntacyo bazira ntacyo kumva umuntu yatemye undi yareye undi yajugunye undi bo wababwira iki ku babuze ababo muri ayo mahirwe babuze ababo icyo nababwira kwihangana kuko nta cyaha gihorwa ikindi ntibaba bihorera ngo bagaruke nta kindi bakora ndetse uretse wa mugabo uretse guceceka bakumirwa bakabana nk'uko abantu bavuze ngo nimwihorere bamarana nta kasigara ngira ngo Venuste Nshimiyimana ayo niyo makuru ijwi rya Amerika yabashije kumenya ku mateka y'urwobo rwa Rwabayanga muri Bugesera ku bijyanye na coup d'etat yo mu 1973 ijwi rya Amerika ibikuye ku mutima ishimiye byimazeyo abafashije kugera kuri aya mateka ya Rwabayanga cyane abatuyoboye tukagera kuri aba basaza n'abakecuru bazi kuri ayo mateka arakoze Eric Bahagirubusa shimire kandi mwebwe mwese mwamufashije kurangiza neza umurimo ashinzwe twari dutuye ariko abandi bari barahandi ntibabimenyaga kuko iyo barohaga icyo gihe inka zarahageraga zirisha ugasanga zasaze kubera umunuko inka zigasara inka zikabira bati baraye bashyemo abantu mbashimire namwe Oreya Mukangabo Matias Bushishi Stanislas Biseruka mwatanze umuganda wo kwandika amateka y'u Rwanda umwe yari umudakirografe yitwaga Dromosisi Mazi ndabyibuka cyane kubera ko yari umudakirografe kandi yari agiye kujya kuri Rosette ibindi bintu bamubazaga yavugaga ko ntabwo yari busubize batazanye perezida Habyarimana yari umuntu washaka gukora ibintu bye tuje ara perfection ngo shefu amubone neza buri gihe
ni hano turangije ikiganiro cy'uyu munsi hamwe na Etienne Karekezi uri Washington DC wagihagarariye. Mbashimiye mwese kuba mutega amatwi ijwi rya Amerika buri munsi kandi muri benshi mwari kumwe na Venuste Nshimiyimana murakarama.